mbacira umugani ubaganira kariho reka mbacira umugani namwe mwumvireho reka mbacira umugani ubaganira kariho reka mbacira umugani namwe mwumvireho reka mbacira umugani ubaganira kariho reka mbacira umugani namwe mwumvireho mukomere cyane n'umukunzi wanyu makonda baramukije nk'uko bisanzwe uyu munsi ndagira ngo twongere tuganire kandi mu bya biganiro byacu tugerageza kureba nihe byapfiriye bigenda bite gute abantu bashobora kunoza umugambi wundi ku munota wa nyuma bakawunyamo gute mushobora gupanga ibintu muri abantu babiri cyangwa batatu muri kundi ry'abantu byabimo muri groupe za WhatsApp kuri ma groupe ya Facebook n'ibindi mugamuzi ko muri umuntu umwe ariko bikarangira nyine bibarangiranye gute bigenda bite ni muri bya bintu nababwiye ko nge ntabwo ntinya makuru bya bindi umuntu ajya kuvuga bakamutera ibyatsi ngo tutugoceje gaceceka nyamara iyo ibintu biri gupfa ukayoberwa uko biri kugenda ari utumwa rero nababwiye ko giye ubwo utumwa nibwo nshaka kugira ngo nge mubyaza umusaruro ari ubutumwa bwinshi cyane twagiye ducishaho hano abagenzi bagenda banyandikira ariko kandi hari ubutumwa umugenzi yari yanyandikiye munsi yashize kugira ngo ntaza kugupfukira ubwo butumwa reka nze mbasomere ubutumwa ari nabuze mu magambo make ariko uyu munsi mbusome nitwa NA na amazina ye nanze kuyavuga kubera ko nanze kuyavuga kubera umutekano we ndi mu Rwanda mu karere ka ntako nshatse kuvuga intara y'amajyaruguru kanyivuge ndagira ngo mbagezeho indi ntore iba muri Finland mucunge ibyo yaba akora atabihishamo nk'impunzi iyo ntore yitwa Ndereyimana Eric yavuye mu Rwanda nk'impunga mahano kuko yasezeranye byemewe n'amategeko n'abagore babiri ariko niba byemeye n'abagore babiri aho muzanyirika abantu aho hantu niba ayo mategeko niba byemewe kaba yasezeranye n'abagore babiri ariko iki ndumva atari icya byemewe rwose birasekeje ariko aha ngaho sindabona mucya niba byemewe n'abagore babiri umugore mukuru amaze kubimenya nibwo yahunze atinya gufungwa umugore mukuru amaze kumenya ko yasezeranye undi mugore ndabyumva muri uku guhunga yibye umwana w'umugore mukuru bari bafitanye aramutwara uwo mugore asigara atwite inda yamusigiye yaje kubyara umukobwa buri mwaka aza mu Rwanda agambiriye kwiba nako gakobwa umugore yabyaye nyuma mu guhunga kwe yanyuze Malawi cyangwa Zambia sinzi neza igihugu yabanje guhungiramo ariko ni kimwe muri ibyo bibiri yiyita umukongomani reka turebe uyu muntu aravuga ati hari umugabo witwa uyu yahungiye muri Finland yise umukongomani ariko yahunze amahano y'uko yasezeranye n'abagore babiri byemewe n'amategeko aha urumva ko hari umugore umwe yahishe mu mategeko asezerana n'undi byo nibisanzwe ahubwo ikibazo
uyu muntu uri kumpa ubutumwa afite uwuhe mugambi arashaka kutwereka ko uyu muntu ni impungamano yasezeranye n'abagore babiri byemewe n'amategeko ariko mu by'ukuri amategeko atazi neza ko afite umugore mukuru asezerano wa kabiri asezeranye n'uwa kabiri rero biba ngombwa ko ahunga kugira ngo agire gute ashobora kuba ari musaza we uwo mugore wa mbere ashobora kuba ari mubyara we ashobora kuba ari mu birashoboka ashobora kuba ari mukuru we birashoboka ashobora kuba ari murumuna we birashoboka ibindi murumva ubutumwa bw'uwo muntu ariko ntibirangirira nubwo byagenze uko aravuga ko buri mwaka aza mu Rwanda agambiriye kwiba nakagakobwa umugore yabyaye nyuma mugunga ko yanyuze Malawi cyangwa Zambia sinzi neza igihugu yabanje guhungiramo ariko ni kimwe muri ibyo bibiri yiyita umukongomani ibintu nkunda kubivuga impunzi z'abanyarwanda ye narabivuze ntabwo kubera uburyo abanyarwanda bameze abantu bose ntabwo bazaza nk'abamakobwa bavuga ngo n'abanyarwanda ndabyumva ku mutekano wabo arahugira mu nkambi bikaba ngombwa ko uhindura rwose ugasanga abanyarwanda bahabyari bahuzukurujije nta na kanunu kubera ko cyacyasha bikaba ngombwa ko umuntu ahindura ibyo ndabyumva icyo si cyo kibazo nyuma yaje gutumaho murumuna we amusangayo ni byinshi cyane iyo bahageze bahamagaza ba nyina na base n'abarumuna babo iyo babumviye biraba sindahabona ikibazo yaje kubona uburyo bwo kujya muri Finland avuye aho kumva igitangaje ni ukuntu buri mwaka aza mu Rwanda ntakurikiranwe ikindi abafite amafaranga menshi cyane ikibazo gitangiye kuboneka buri mwaka yagiye nk'impunzi buri mwaka ajya mu Rwanda avuye muri Finland kandi yagiye nk'impunzi kubera icyo ajya mu Rwanda agenda nk'umukongomani akinjira nk'umukongomani winjiye ku mupaka noneho ubwo akagira mu Rwanda amaze kugira mu gihugu imbere ubwo urumva ko ntawe ubukimukurikiranye ariko se nk'amako akinjira nk'umuzahirwa cyangwa akinjira nk'umunyakenya cyangwa akinjira nk'umutanzania cyangwa akinjira nko muri Togo reka nivugire muri Togo cyangwa muri Chad byakunda ari kimwe njye mbabaza ubu mako ngiye nk'abango ngende ngo mva muri Togo ndo muri Togo na nje gusura mu Rwanda byakunda nahaguruka no kugibwa cy'indege niyo ngize ku kibuga cy'indege mbanze ko hari abantu bikiye ndabizi neza nuri indege ko atiye muri indege nini ikindi ari kubaka inzu Kigali buri mwaka ajya mu Rwanda kandi yarahunze ni impunzi ni umukongomani ariko bakwa Kigali ariko namako yiboka i Burundi uwo murumuna we nawe aherutse mu Rwanda nawe yari afite amafaranga yakoreshaga ku buryo ubona ko atayavunikiye njya mbibabwira abantu benshi cyane bafite amafaranga ariko amafaranga niba ushaka gukora business jya muri FPR FPR jya muri FPR duhigane ko muri FPR batanga amafaranga yewe nanjye bayama njye narabibabwiye ushaka amafaranga y'amaraso rwose jya vuba vuba jya muri FPR birashoboka ko afite ibyo akora birashoboka ko uwo mukuru we afite amafaranga muri Finland akaba amwohereza kugira ngo agire akore business ubundi akore na FPR birashoboka ko ashobora kuba ari igihembo cya FPR ni benshi cyane ibyo ngibyo ndabyumva ikibazo natangiye kucyumva ubu yasubiye mu nkambi aho mukuru we yamusize nawe arashaka uko azagera i Burayi cyangwa Amerika birumvikana ntabwo ashobora kuguma mu nkambi gusa ubwo urumva ko ni umukongomani agomba kujya mu iki kintu tujye tukivuga ikibazo ga ntabwo ari kuba umukongomani ikibazo ntabwo ari kuba umurundi ikibazo ni ukuba icyo ngicyo uje kugirira nabi impunzi zahunze ubugome bwa FPR nicyo kibazo ndwana nacyo buri munsi ko byaje kugaragara ko abantu bibeshye hari umukongomani umwe waherutse kunsetsa aba hano muri Houston Texas arambwira ati hano dufite abanyarwanda bashatse gutwija muri community yacu tari niba baje ati abaza babembe baravuga ati ule mushibeni wowe uri ubwoko kibyanka bya bindi byanyu mujya mu bwango bakiga no ngo abazigaba
ngo abasindi abacyaba ababanda ibintu nk'ibyo ngibyo naba bende bakora ati ule mushibeni yutangiye kurya indimi bati aha wewe we ntabwo uri umubembe wacu nuko bimeze noneho murumuna we yitwa Uwizeye Imana Patrick abantu bari muri Zambia cyangwa Malawi amundebere mundebere uyu Uwizeye Imana Patrick rero ariko murumuna bashaka gukora amazina yo mu Rwanda kuko n'uyu nguyu duhaye ashobora kuba ku mazina y'amakongomani atitwuye birashoboka mwabyumvise rero ndagira ngo iyi kesi muzayimfashe y'uyu muntu muzayifashe ko n'ibintu byumvikana nta kuntu ushobora kuba uri impunzi yahunze uri impunzi rwose ifite impamvu ngo buri mwaka ubuhora I Kigali ndabyumva ushobora kuba urahinduye kabila yawe ukagenda nk'umukongomani ariko wajya kugera mu Rwanda urumva ko ni ibindi kandi none kugira ngo winjire muri rwa Rwanda nuko uba ufite umuntu ko niba naravuga nitwa Mako nkagaruka nitwa nkagaruka nitwa Patrick Zilonda ayo mazina gute nzajya cha kumupaka haji wacu byose n'ibyangombwa babimbaza babona amazina yanjye kandi bari banzi kuri icyo si ikibazo urumva ko hari umuntu w'igikomerezwa muri FPL umukingira ikibaba ari kuri misiyo bigenda bite hari abantu bazi kwikuraho ibyaha kaba ati giye nakoze ibyaha ariko FPL ikunda ndakize agahita yihereza akazi agahita yakaza kaba ati giye noneho uko biri bugende ndagira gute ndihindura ubundi ntangire guhiga abo FPL higa ndabazi igatangira gukomunikana n'uwo muntu iyo ntore yigize intore tangira gukomunikana nabo bantu bagara FPL muri ambasada akajya akasaba ubutumire akaba ati giye byanje nibi ariko nshaka kubafasha rwose ndagira ibyo byaha byose ababibabariwe urumva ibyaha byose ababibabariwe abayogejweho ibyaha ubundi Benwo rero akora kubi akora kurusha za nkotanyi ba muriki yavugaga uwakora akora hababiri nicyo kibazo gihari abantu rero mubareye mubamenye yewe igikuru no kubagezaho ubwo butumwa uyu muntu budahangarwa bwo guhora mu Rwanda abukurahe ari ikindi kibazo indi message umuvandimwe yanyandikiye ari he nawe uyu we ari muri Zambia yari muri Zambia yari ndi muvandimwe naruhije amafaranga kuri cash app yari ari kunyandikira ntabyo nigeze menya pe mujye mubyumva rye abantu boze gutumwa simba ubone ambwira ko nabubonye mu kanya rwose umve ko ngushimiye nawe aho uri mwambwiye ngo singaje mbavuga nabubonye rero ubyumve neza nabubonye kandi nagushimiye urakoze noneho hari ubutumwa bw'undi muntu uri muri Zambia mukomere cyane muvandimwe makumaze iminsi nturikirana ibiganiro byawe ariko byabaye ngombwa ko nkwandikira kuko ibiganiro byawe ari ingirakamaro njyewe ndi muri Zambia hari akantu kabaye mu Rwanda ahitwa Ruhango ubwo bajyaga gusenya inzu umuturage yari yubatse mu gihe basenyaga abandi nabo bagiye gutwika imodoka yabaje gusenya hari ikiganiro cyawe numvisemo ko abaturage bakwiye guhaguruka bakirwanaho niko bimeze pe umuntu nasenyera abaturage nabo bashake uko bamugenza kabisa nawe batwika imodoka ye kugeza aho babona ko rubanda rwashiritse ubwoba rega kujya gusenya gutwika amazu ntacyo byari bitwaye ariko kwima umwenegihugu w'umunyarwanda aho atura wamwimye ubutaka butakuri kumusoresha nahatuye ku bushobozi bwe ngo iyi nzu ntiyeme kandi umuturage abona ko iyo nzu nibwo bushobozi afite mese bose bazi bature mu mazu nk'aya ngayo sibyo ko isa amazu na makarito tubamo urumva ubundi nurangiza wumve ko bihagije ntaho muhaye ni nacyo kintu mbwire inkotanyi nta mibare mufite nta nubwo mushobora guhaka abantu ko nta bwenge bwo guhaka mufite
ndavuga urugero hano muri Amerika bahatsa abaturage bo kandi abaturage bishimiye guhakwa kubera iki umuturage abyuka yiruka nkajya muri company cyakarara muri company cyangwa akagorobereza muri company kubera ko nta kindi kintu kindi yakora niba ashobora gucuruza nafata amafaranga yacuruza leta ntimwirukaho mwebwe mwana niwe gufungura inganda ku buryo buri muturage ura bibiri bya gatatu by'akagari babyukira birukanka he mu nganda mu bashakira imirimo ntabyo mushobora murabasahura nushobora gucuruza mukamwambura ibi ni ibintu nibi ntumva ntabwo muzi gukora imishinga mvuga ngo muri aka kagari abaturage baho hari iki abaturage badukurikije imiterere yaho reka tuwashyira iki buri wese azajya gukora amafaranga avanyeyo tumuca imisoro ku mafaranga akore ariko buri muturage wese ahugiye hariya nabyo mwashobora kubuswa bwanyu mwaranze ari umuturage ugiye gushabika wubatse inzu yo kayisenye nibyo abantu bagomba niba umuntu aguye mu kintu nta munsi umwe abantu bashobora gusezerana ngo bajye ku meza y'ibiganiro batamaze kumva n'imirya nta muntu ushobora kumbwira ngo azagenda ngo FPR ngo baganire gute nicyo yihombye FPR ariko mu gihe imaze kubona ko iri guhomba izemera ibiganiro nibyo mbabwira icyifuzo ntuzagitangaze imyirondoro yanjye ku bw'umutekano kuko naho muri Zambia ni muri danje inkotanyi zahashinze imizi muvandimwe icyifuzo cyo namaze kubitangaza imyirondoro ntayo navuze gutanga inama nuko wajya ukurikira neza uguhaye uwo makuru neza kuko hari abakubesha abambesha bo barahari cyangwa bafite impamvu zabo ibyo narabibabwiye ubutumwa yo mutambuke mbagira ngo namwe ababyumva mwumve ko hari umuntu uza aje kundangaza cyangwa aje kunyunganira biva muri mwe ariko ibi byose ndabisoma nkabireba nkabimenye urugero nk'ubu ndakwandikiye ariko bitewe n'ubwoba inkotanyi zadushyizemo nari narashyize namba yawe muri fone ariko kukwandikira nkumva ndabitinye ikindi ntunzi ariko ukeneye kumenya nakwibwira ndakubwira ngo abantu banyandikira n'ibihumbi si ngombwa ngo mbamenye ahubwo genda reba nkareba iyi nimero yo gukoresha ni iyahehe ese iyi nimero iri muri Zambia nk'uko abimbwira iyi nimero iri hano muri Amerika iri mu Rwanda iri hehe wowe n'umukoro wanjye iyo birangiye rero ubutumwa ndabusoma mbonye bufite bwagira abantu akamaro nka busoma kugira ngo abanyarwanda bumve ntabwo ari umuntu wese uza kuvuga ngo mako turi kumwe ngo ndawe no usibye nibyo hari umunsi umwe nigeze mpamagara gisobukiwe ndamwana gisobukiwe iyi nimero ya telefone yakira amafaranga arambakanira gisobukibuye simubeshyera ndambwira ati wapi ni naryo jambo yansubije kubera iki azi neza ko ku mafaranga ariko bashobora kunyura kuko abagomba kubona amafaranga afite uburyo bwe abamutera inkunga afite uburyo bwe aranifite urumva icyo si cyo kibazo gihari none rero ndagira ngo mbabwire ngo hari ikibazo cyabaye kabutindi amvuye kuri ubu butumwa ikibazo rero cyandagije muzi neza ko mu cyumweru muri iki cyumweru dutangiye niho nababwiye ibyandagije iki cyumweru turi kurangiza niho nababwiye ibyandagije umuntu yaranyandikiye igikuru ntabwo ari uko umuntu afite icyapa nandagije ahubwo igikuru ni ya makuru ndagije uyu nguyu Benjamin nkibivuga gye narabwiye ngo ndagije ari i Kigali mu mwitegure baravuga ngo ave muri Bubiligi ariko yarave muri Mozambique ni umunyamafaranga si ngombwa ngo umenye ahari Mozambique ni igihugu kinini ubwo ndabibabwira ndagije rero akaba ari umuvandimwe wa Safari Stanley nk'uko babivuze hakaba rero ari ikibazo gikomeye ndagije ubwo yagiye kuri no kuri bishyashya yagiyeho ntabwo ari ntuze ku gihe gusa ndagije avuga ko rwose ari kuvuga ngo abane yirinde FPR yakwirinda abo mitwe irwanya ubutegetsi ninde urwanya ubutegetsi bukora neza nawe ndagije uwo avuga ko ngo yabanje kubana na Bakayumba Nyamwasa ngo baratandukana yavuze byinshi cyane ntabwo nje kubabwira ariko iki kintu ku isi n'ijuru nacyumvise hari umubyeyi wavuze ati ndagije rwose ati ya ni Impfura y'u Rwanda ikibazo naha ngo twagiye twizengurukaho abantu bagakora ibintu kigaragara cyo nuko uriya mubyeyi wahamagaye perezida Nahimana Thomas baraziranye
ariko byageza kuri ndagije toya nababwiye ko nzabashyira urutonde n'amafoto muri kiganiro ndaza kubikoresha amazina y'abantu twamaze gushaka kugira ngo ndebe uyu ndagije rero yarasanzwe akorana n'inkotanyi mbere y'intambara cyo ni ikintu cy'ambere umuntu agomba kubanza kavuga umuntu avuga ngo nguriya ngo ni imfura y'u Rwanda ibyago turimo mu bufura bwe niho havuyemo ibyago yarasanzwe aziranye na Karimba Nyamwasa mu nkotanyi mu biganiro yivuge muzaje kubireba niwe wazanye imodoka ya mbere Kagame yagendeyemo nk'imodoka ya Kagame mwumva uwo muntu kuzana imodoka kwari umucuruzi ntabwo ari ikibazo ahubwo kugira ngo iryo soko aritsindire aba ari uzazana imodoka Kagame azagenderamo ari uzajya uzana za nkingo zo ku murindi uyu muntu uyu mudamu yashatse kutwereka iki aracyamuhagazeho nuko ngo agahinda kari mu mabara yanyu ntabwo bikuraho ndagize ubupfura uriya mudamu amufiteho ikindi nuko ari inshuti ye ya hafi bango muri misi yazandagije arabizi neza kuko azaho bahuriye azi n'ibikorwa bafatanije ikindi ntabwo ari igitangaza da na Imana yigeze kuvuga ati rutayomba rwose yangiriye neza rutayomba ngiriye neza mu gihe rutayomba hari abandi bamuvumira kugahera ibyo nabyo birasanzwe ari umuntu abone neza yagiriwe agahita kuraho akababoroka abandi ati ibyo murira ntabyo igikuru nuko uko bari ukwikunda byo njya mbabwira nkabwira nti ngiye umuntu ntandigisha ngo bazica ababyeyi ngo bazica ngo bene wanyu no icyo si cyo kibazo ababyeyi banjye umuryango wanjye ntabwo ari cyo gihugu hari abandi bantu bari kunera nta cyaha bakoze hari imfubyi nyinshi cyane zuzuye hariya ujya muri urugamba rwo kubanza kwireba ukaba ngo oh ngo mama baramwica papa baramwica murumunange baramwica ubwo byihorere uyu ndagije bavuga yageze ubwo arasana n'abaduwaniye bo kuri duwani kubera fraude yatambutsaga nta n'uzi fraude ushobora gusanga ari izo mbunda ushobora gusanga ari ibiki ushobora gusanga yaracaga amajwi bya bindi ngo bacaga abantu amajwi uyu ndagije yarashwe na FPR agenda misasu ariko avuga ko ari amabanda harya mu bufura koko tuvugisha ukuri turabizi neza ko Karimba Nyamwasa dufite ibyo tumwagiriza pe ni nacyo cyamunaniye kujya imbere agasaba abanyarwanda imbabazi ariko se ku buryo wawe ngo aho ngo mfatanye na Karimba Nyamwasa ngiye gufatanya n'abariya ababyeyi b'i Kigali ubivuga uko aho ngo nirinde FPR gere nzirinda abo bari hanze barwanya ubutegetsi ataniye n'aba mugore avuga ngo n'ubu twanze kuvuga ngo kugira ngo tudahereza ngo inzira tudahereza inzira babandi bakorana imitwe y'ubutegetsi babandi bakorana n'imitwe irwanya ubutegetsi murantunga iki nicyo kibazo dufite twakomeje kujya twizengurukaho dukomeza kujya tuvuga ibintu nkaho tutazi ibyo ari byo uyu munsi rero nkuko nawe babwiye ya mafoto nayabonye ndaza kuyashyira ahantu murayabona muri iki kiganiro ubundi dukomeze duhigare abantu ntabwo tuzakomeza kubaho ntabwo tuzakomeza kujya twizengurukaho ntabwo tuzakomeza kugenda nk'abantu batazi iyo bava n'iyo bajya ko ikibazo kiragaragara twizengurukaho munsi umwe musozo munsi umwe hari umugabo twahuriye ahantu sinshatse kumuvuga yarambwiye ati mako muri guverinoma yanyu mwitonde kandi abamurinda ishyaka abamurerense kambivuga yarambwiye ati muri guverinoma yanyu mwitonde kuko mwarinjiriwe ibyo nararibitse kandi niko kazi ndi kurikorera kandi koko ntabwo yabeshye ntiyabeshye ubwo rero ndagira ngo mbabwire ngo ikintu gihari nuko abantu bagomba kuva mu nzozi k'umuntu umurira mu ikanisa k'umuntu umurira mu nama k'umuntu umurira mu birori ntibivuze ko uwo muntu musangiye urugamba nabwiye ko hari impunzi nyazo hari intere hari abacuruzi hari abimukira hari n'impungamahano abo bose uvanyemo impunzi iriyo abandi bose birashoboka ko bashobora kuba intore hari abandi bantu rero hari umusaza twaganiriye arambwiye ati nawe wahemutse atubuse umuntu ashobora kubona viza akayisaba
avuga ngo ngwagiye mu ngombo butumwa cyangwa agiye kwimuka ariko yamaze kubona ikibazo gihari kubera ko iyo visa ayemewe batanamukeka agatoroka kwigendera ibyo nabyo ndabyumva ariko umuntu nawe tumurebera ku mikorere n'imigenzereze ni bande babana ni bande bari kumwe murakoze rero nabwo ngiye kubatindira ko mfite ikindi kiganiro mu giswahili ubwo ninza kubona akanya ndaza kubya uploadinga muraza kukibona murakoze mugire amahoro y'Imana y'umukunzi wanyu mako tuzongera naho mu cyumweru gitaha bye.